koko rero mwitabiriye iki kiganiro hari ibaruwa yasohotse ku munsi w'ejo akaba ariyo mpamvu mbahaye ikaze ku bafite icyo bashaka kuba bayibazaho cyangwa kubaza ikibazo ku byerekeranye n'ibikubiye muri iriya baruwa mwabonye ku munsi w'ejo. Kiyovu Sports ifite uburyo iyobowe, ifite n'inzego zisanzwe ziyireberera. Ni muri urwo rwego inteko rusange yabaye ku itariki nibuka neza biransaba gusoma yemeje ko Kiyovu Sports Football Club ijya gucungirwa mu kigo cy'ubucuruzi cya Kiyovu Sports Limited Company. Niyo mpamvu yari yaragiye gucungirwamo kampani yari ifite gestion ya ekipe umunsi ku wundi. Byabaye ngombwa rero ko nk'uko bikubiye muri iriya baruwa mwaremubonye nimugoroba ko ekipe igarurwa by'agateganyo gucungirwa muri asosiyasiyo bitewe n'impamvu zimwe na zimwe zitandukanye zikubiye muri iriya baruwa kugeza igihe inteko rusange izaterana ikabifataho umwanzuro ntakuka. Nimba izakomeza gucungirwa muri asosiyasiyo cyangwa se izakomeza gucungirwa muri kampani. Icyo gihe cyari kigeze ubwo baragerageje inzira zose zishoboka ariko nicyo cyari icyo gihe cyemezo cyafashwe na komite kuko ari byo yizeho ibona ko ari ngombwa ko icyo cyemezo kigomba gufatwa bidakomeje gutinda. Ku cya kabiri cyo ko warumbajije ko hari icyo byakwafekta ku kuba ekipe yavuye muri kampani ikaza gucungirwa muri asosiyasiyo, kampani ni ya asosiyasiyo ni ibintu bibiri byuzuzanya hahindutse management gusa ariko ndakeka ko ntacyo byakwafekta kuko byose ni ibintu bibiri kandi bishingiye ku kintu kimwe. Iyo kampani yashinzwe na asosiyasiyo na Kiyovu Sports ni asosiyasiyo ndumva ntacyo byakwafekta. Icyo warumbajeho cya gatatu cy'ayo mashusho wabonye nta kintu njye mfana Juvenal ntacyo ntacyo. Kuba mwarabonye ariya mashusho twagaragazaga ko nta kibazo dufitanye kandi koko n'ubundi nta kibazo dufitanye kandi icyo twagiranye kuba ekipe yavuye muri ni management ya ekipe yahindutse nta buyobozi bwahindutse aracyari chairman wa kampani ariko inteko rusange niza ifataho umwanzuro ntakuka kuba ekipe yabaye igaruwe muri asosiyasiyo nta kibazo mfitanye nawe ku giti cye ntacyo. Ndabigusubiriramo ko njyewe ibyo abantu babonye ukundi ntabwo ariko bimeze nta kibazo dufitanye kuko abantu batonanye turi kumwe n'ubundi bazatubonana. Kiyovu Sports ni umuryango, Juvenal ni umuyovu, nanjye ndi umuyovu. Ntabwo twari duje inshingano ya chairman wa kampani nk'aba perezida wa asosiyasiyo kuba turi kumwe tuvugana n'undi nta kibazo dufitanye njye na Juvenal tuzanakomeza tuvugane kuko turi kumwe muri asosiyasiyo nubwo ari chairman wa kampani ariko ni umunyamuryango wa Kiyovu Sports. Kuba twari turi kumwe rero twabanaga umupira wa Arsenal hari ibyo twaganiraga bitandukanye ntabwo biriya twabikoze kugira ngo tugire abo dukonfirme cyangwa dukonvenke. Oya, impinduka zaje kubaho nyuma icyemezo gifatwa na komite ko gestion ya ekipe yari muri kampani igaruka muri asosiyasiyo. Ndumva icyo nabigusubiza ibyo ngibyo. Ndakeka ko kiriya kibazo dusanzwe tukizi ariko dufite umunyamategeko kandi uri kubikurikirana neza umunsi ku wundi. Ndakeka ibyo byo biri mu nzira nziza kandi bizakurikiranwa bijya ahagaragara. Ikibazo cya kabiri uvuze ubaza nimba iby'imigabane muri kampani n'abashareholder bayo byose nabyo ni ibintu bijyanye n'amategeko ariko binabarika. Kiyovu Sports kampani yashinzwe na Kiyovu Sports Association ubwo rero ajya guhabwa iyo management ya kampani na kujya mu kampani managing ekipe abo bashareholder ibyo byose ni ibintu byanditse bigaragara nagira ibyo avuga ko ari byo imugomba wenda tuzicara tubivuga n'abanyamategeko barahari natwe turebere ariko mu buryo bumwe cyangwa ubundi ndumva nta kibazo bizateza. Abantu mutwihangana nta kibazo hari abantu mu busesenguzi bwanjye cyangwa se nabo ngenda ngarira nabo mu busesenguzi ry'umupira
baba ba yuvu cyangwa yewe n'abari yuvu n'abaki bafataga yuvu nari nk'imana ya cyuvu yaje kuyicunga ariko bakaba baje basesengura bakavuga ati muri uko kuyicungura harimo gutsinda no kuhatana habagamo amafuti menshi nk'ayo ngayo mwagiye mugarukaho amakosa menshi mwagiye mugarukaho no mu ibaruwa wenda nani icyo ni kimwe icya kabiri igani yarakomoje kujya ya hoteli igitego mwamaze gukusanya wenda byita ibimenyetso mwamaze gucengera hose musanga nta handi wenda ivenari yaba yarashyirishijemo yarakoresheje Kiyovu Sports nk'ikipe mu izina rye bishobora gushyira Kiyovu Sports mu ngaruka mbi z'ahazaza wenda uwo muzigo bikazarangira nyakubahwa perezida munaniwe kuwikorera bitewe n'ibyo bideni byinshi bizaba byagaragaye mu minsi irindwi Leonidas baje ikintu baza cyiza ariko ari ishusho ari ikintu ushaka kubakuriraho kimwe cyo cy'amatsiko kiveho burundu kuko n'ukibona gutyo nge sinzi ubwenge bw'uko bungana umuntu ubona Kiyovu Sports mu isura ya Juvenali cyangwa kibona Kiyovu Sports mu isura ya Generali mufata nk'umuntu sinzi uko namufata mfata nk'umuntu udasobanukiwe niko nabyita Kiyovu Sports yashinzwe muri 64 imaze imyaka 60 igiye kuzura njyewe Juvenali n'undi uwo ari we wese azaza atambuka ariko ubuzima bwose Kiyovu yaba hari kizabaho ntabwo ari ubuyobozi bufite nonaha cyangwa uzayigira nta muntu ugomba kujya hejuru izina Kiyovu nta n'ubuyobozi ugomba kuba hejuru ya Kiyovu ni ikipe ya rubanda yashinzwe n'abantu benshi ifite abakunzi benshi batandukanye niyo mpamvu ubona ntihakagire ubona Kiyovu Sports mu ndererwamo y'umuntu umwe cyangwa undi ngo nuko muri ako kanya ari mu nshingano icyo ni icya mbere ikindi warukomojeho ni ukuvuga ko yarambajije ngo andi madeni deni ushobora kurenga ariya tuzi niyo mpamvu rero habayeho imyanzuro y'inteko ya komite nyobozi nk'uku nguku twafashe umwanzuro ko ari ibyo tutabonaga kandi twari dukeneye mu rwego rwo kwirinda ibyo byose ko nimba ari n'ibihari byakwiyongera dufata umwanzuro wo kuba kuko tubyemerewe n'amategeko dufata umwanzuro wo kuba duhagaritse kampani kuba by'agateganyo guhagari gukura ekipe muri mu kuba ijererwa muri kampani kagaka kujererwa muri asosiyasiyo ko kampani ntabwo twayihagarika nubwo rero ubwo inteko rusange iza assemblée générale izabifata umwanzuro ntakuka turimo turayitegura vuba vuba nabyo muzabimenyeshwa reka se nk'umwunganira nta kibazo biteye kuba hari ahandi madeni cyangwa hari ibindi bintu ndashaka no kuza gukomeza ku kibazo Rigani yavuze cy'uko umuntu yavuga by'imigabane iyi kampani yabayeho mu 2019 haba twebwe twataraza mu buyobozi na Juvenali tuvugana yari ataraza mu buyobozi Kiyovu Sports asosiyasiyo yari we munyamigabane wenyine icyo gihe kipe ishingwa icyo gihe kampani ishingwa kandi kampani yari ifite mu nshingano gukora ibintu byinshi ibi byo kujara ikipe byaje mu nyuma nta mpungenge biteye vuga ngo umuntu ngo umunyamigabane ku giti cye ko mbere na mbere kugira ngo umunyamigabane wa Kiyovu Sports Company ni ukubura umuyobozi ikibazo cyose cyavuka cyaza muri assemblée générale nko muri association tukakirebera hamwe kandi imigabane igira kundi itangwa tukareba uburyo bukurikije amategeko niba koko iyo migabane yaratanzwe twasanga yaratanzwe nka assemblée générale tukagena uburyo iyo migabane iza gukoreshwa cyangwa imigabane yasubizwa nyirabo ariko kugera aka kanya nta kibazo kiravuka cy'icyo ngicyo nta nicyo duteganya ko kizavuka na Leonidas ku kijyanye n'amadeni ibyo byashoboka ko nta handover aba umunsi handover yabaye nibwo tuzamenya ibyo bintu byose kandi amadeni nayo agera ku nafatwa agera n'ukuntu yishyurwa ibi by'igitego nabyo hari ibyo twabonye bidasobanutse nk'ibintu bavuze ngo inyungu y'10% ntituzi iyo nyungu y'10% yavuye kuri angahe kuko amafaranga twari tuzi yo mu gitego ntabwo angana kuriya so turimo turabikurikirana iyo twari tuzi ntabwo ari ngombwa ko umubare urumva ibintu bya kontragati y'abantu ntabwo ngombwa ko bijya hanze ariko muzabimenya ikituraje ishinga rero ni ukugarura ikipe mu kibuga
igakina kandi gatsinda nta muntu kamara twese turahangaha kugira ngo dufashe Kiyovu nibitunanira natwe muzabona handi badusimbura kandi turiza ko bizagenda neza twese dufatanyije iki ni ikipe y'abayovu abayovu bose barasaba kuyiba hafi abantu bya association na company n'ubundi nk'uko bikomojeho karimu na perezida association n'ubundi Kiyovu sport company n'ubundi yashinzwe na association kuba yashinzwe na association board members cyangwa board of directors igizwe n'abantu n'ubundi ahanini urebye ni bano bari muri association ko board of directors ifite abantu batandatu barimo chairman wayo Cheshe Venal harimo Regis harimo arayo perezida n'ubundi wa association harimo vice perezida harimo Karim harimo njye vice perezida muhire wa kabiri harimo n'uwe bita Thierry na Shaka turabona batandatu n'ubundi board of directors ya company ya Kiyovu Sport n'ubundi abayigize uzasanga ari babandi turi hano turi no muri association bivuga ngo rero nta mpungenge ibyemezo byaje gufatirwa muri Kiyovu Sport Company n'ubundi bizagirwamo uruhare n'abo ngaba bayobowe n'ubundi association bisobanuye yuko igihe cyose haza raporo cyangwa handover ivuye muri Kiyovu Sport Company igomba kuza n'ubundi ishyikirizwa association n'ubundi abagize board of directors ba company ya Kiyovu Sport n'ubundi bayirebye kandi nabo n'ubundi bari muri association kubera ko nta mpungenge rero muri activite z'ibintu bifite harimo sport mu gihe sport yaba ivanwemo management bayisubiye muri Kiyovu Sport Association bisobanuye yuko izindi activite esheshatu zishobora gukomeza zigakorwa zigakurikiranwa n'ubundi na chairman wa board of directors wo muri Kiyovu Sport Company ariwe Mukeje Venal kuvuga ngo n'ubundi tugiye kuzuzanya wende cyo twagunganiragaho niyo management ya ekipe ariko nayo igihe cyose bamara kuba handover cyangwa bakabaho ihererekanya kugaragaza ibikorwa bya Kiyovu Sport Company byari bihagaze gutya byari bigeze aha twari dufite ibi twahuraga ibi dufite aya madeni dufite ibi icyo gihe rwose icyo cyose muzatuba kijyanye na Kiyovu Sport uburyo ijerwa nka club tuzaba turi ready yo kugisubiza no kubona umuti wacyo mu bushobozi bwacu dufatanyije n'abanyamuryango bose muri rusange ba Kiyovu Sport Association ndetse n'abakunzi ba Kiyovu Sport bose batarayinjiramo cyangwa batari abanyamuryango mu buryo bw'amategeko murakoze nakoresha kubigaragaza imirimo ya kampani muri aka kampani bahita igira registre bigaragaza n'ukeneye turaguha kopi yayo ntabwo mwatubwira ngo bikeya kugira ngo bita contract mu amaradiyo dukore ibindi bintu azaba yitonye n'azaba usigaye ntabwo ari ngombwa ariko kampani ikigamije inyungu nta handi zituruka no gutera ubucuruzi urashora ukunguka ubucuruzi butandukanye ndumva nahera ku kibazo cya mbere warumbajije uvuga ku byo navuganye uburakari uvuga ibya match fixing iyo ari urwego umuntu ugukundamo ekipe wa ufite n'umujinya n'amarangamutima no gutsindwa utabiteguye ukavuga kugira ngo umwumve umutima wawe uruhutse ariko ntago nabyemeza ijana ku ijana turi mu mupira w'amaguru ushobora kuvuga ikintu kikagukurikirana ntago ibyo mbyemeza ntago mbyemeza nabivuze ikintu cyatumye mbivugaho hari ibyo twari twakoze nk'abayobozi twumvikanye mbona ntago ariko bigenze mu kibuga ko gupanga liste y'abakinnyi bari bukine ibintu nk'ibyo mbivugana n'amarangamutima n'uburakari bwo gutsindwa ariko ntabwo nabivuga ngo sample rusange naravuze ngo ko nta ndira ne experience baje ku muntu cyo n'ibintu bitegeza ko mwagasaba imbabazi mu case kiza kubera ko ikintu gikomeye nzisaba ndese nzisaba yo muri rusange oya bivuze awe si umuyovu oya bo nibazi byimbira kuzisaba nzazi basaba cyo ni cya mbere nagiye ngusubize icya kabiri cyo waruvuze warumbajije ku cyerekeye abakinnyi aka Kiyovu Sport rero shehe abantu bako ibyo bintu abantu bikomplika ndagira ngo niyo mpamvu hari inama twakoranye na ekipe bivane n'urujijo burundu Juvenal na General ni abantu bazaca muri Kiyovu batambuka ariko Kiyovu Sport Association yashinze kampani
nta mukinyi wa Juvenal nta mukinyi wa General abakinyi bose nabakiye Kiyovu Sport kontra zabo nabo zandikwa Ndorimana Jean François Regis ikavuga ko na kontra mu bwo mazi sabye naho tarazihawe kontra twa biri muri handover biza nibigera igihe n'umuntu tugeje inteko rusange azabiduha byanze bikunze ko izo abakinyi naguraga twabaguraga mu rwego rwo kurengera inyungu za Kiyovu kandi twaguze abakinyi bashoboye nta nimba bitaranashimishije uruhande rumwe ariko nta kindi cyo twari tugambire no kubaka Kiyovu nta mukinyi wa umuntu ku giti cy'akinyi wose n'abakinyi ba Kiyovu ntago nta mukinyi ufite uruhanda abogamiye ho mu kibuga barakina n'abakinyi ikipe irimo umwuka mwiza afite muri rusange hari abakinyi batatu baraduciye amande hari Shaibubu undi twa John Manu na Vuvu Pinok icyo mpagazeho cya mbere nuko Vuvu Pinok iwe yarishyuwe igihe wamwishyuye kuko twabanje kumubura muri correspondance ahantu yari ari umwavoka tuzakusanga ari muri Turukiya nk'uko mu kazi kacu ka buri munsi na Turukiya dufite ibintu cyo dukorerayo saba abantu bari bariyo twohereza amafaranga baramwishyurayo arandukonfirma ntitabibona ikindi kuri bari abanyasudani ni diri yari irimo chairman wa company Juvenal ko hari amafaranga twamuhaye ngo abishyure iyo diri niyo yayikurikiranye kandi ndumva nabo batari gukura batari guhapfuvinga ko twishyuye aya mafaranga batayabonye so nibyo byose biri mu byo tuzahererekanyamo ubuhasha ariko niwe iyo diri y'abanyasudani wayikurikiranye kuko nayo baravuganye nabo n'uziranye n'aba manager wabo nayo wabishyuye abanyamakuru batwemeza ko bishyuwe nta kibazo batanyaga sinzi wenda icyo utumvishe aho ngaho mbwiye ko uwo mpamya neza njye nishyuriye ni Vuvu andi mafaranga tuyaha chairman nawe icyo mpamya kano kanya nuko ntabwo twari gukurwaho ibihano atishyuye ubwo rero ibisigaye ni ukumenya yabyishyuye ate yabyishyuye gute mbega bumvikanye iki ariko ntibigaragara natwe ibyo twabonye nuko bishyuwe so igisigaye ni izo preve z'uko bishyuwe ariko ibindi byose nta kintu nabikubwiraho keretse wenda umufestize ku giti cye ukamubaza ati se ko bivugwa ko abantu batishyuye waba barabishyuye n'izo preve ko yazibona kuza mu buryo bubiri butandukanye Juvenal yandikiwe iletere bimumenyesha nubwo atarayisubiza ariko hari urega Juvenal ntago sinzi impamvu muri kumva ibintu nabi ntago twamuhagaritse hagaritswe ibikorwa ntago bya Juvenal hagaritswe ibikorwa kandi bihagarikwa n'urwego rubifitiye ububasha nta bras de fer yabamo hagati yacu na Juvenal ku rundi ruhande cyangwa bijye mu mategeko kuko ntago twakoze ikintu kinyuranyije n'amategeko nkeka ko n'ibyo bintu uvuze wenda kuba yakora opposition bitashoboka icyo ni icya mbere ikindi cya kabiri warumbajijeho ikijyanye n'iki icyo ntago aradusubiza ariko hari urubuga tubana mpamvu nabwo ko bitashoboka ibyo bintu ngo wenda akore opposition n'iki hari urubuga tubanamo hari imbuga zitandukanye tujye tubanamo za Kiyovu kandi yanditse avuga ko bagomba gushyigikira ubuyobozi bugiyeho avuga ko rwose ari byiza nawe ahari gufasha ekipe na komite yafashe icyo cyemezo nta kibazo kiri hagati yanjye na Juvenal cyangwa kiri hagati na komite dutegereje imyanzuro izava muri Assemblée Générale turimo turategura vuba vuba ngo bifate umwanzuro nakuka ku cyemezo twafashe uyu munsi muri iyi minsi muri iyi minsi twese nk'abitsamuye ndavuga abakunzi b'umupira w'amaguru mu Rwanda turi gukurikirana kese y'abakozi ba peri bari bagiye kugabanya abakinnyi ba Kiyovu Sport mufata gute iki kintu reaction zanyu ni izihe ko mwicecekeye kandi ikipe yanyu ba Ese nyuma yabo mwazasaba indishyi bibaye ari urundi rubanza ndagira ngo mbasubize mu magambo make kuri icyo kibazo mumbajije ibintu uko mubibona mu bitangazamakuru niko natwe tubibona ibintu biri mu rukiko kandi rukuru rwa gisirikare ibintu uko bivugwa mu rukiko nta myanzuro irafatwa n'urukiko use twebwe twakurikije ntabwo turi hejuru y'urukiko dutegereza ibiri mu rukiko uko mubibona natwe niko tubibona
ibizaba tuzabatangariza nimba ari byo tuzakora cyangwa icyo ariko tutegereje urukiko natwe tibona nkuko namwe mubibona turakira ibibazo bibiri bya nyuma turakira Sidike na Rabine nta kintu na kimwe cyangwa umuntu ari we wese yewe na komite natwe twafashe umwanzuro ntabwo twe turi hejuru y'inteko rusange Assemblée Générale ikonfirma ko agaruka muri kampani nuko exexa d'abord nkuko niyo nawe yamushyizeho kugira ngo nkusubize Sidike kuri icyo kibazo ekipe Kiyovu Sport ni ekipe y'abanyamuryango kandi benshi muri urwo rwego rwa n'iki cyemezo cyafashwe ni kimwe mu byatumye dufata icyemezo nk'iki ngiki nuko ekipe itari kigera no ku myitozo twakoze inama n'abakinnyi ubu tuvugana ndakeka saa cyenda zageze niyo mpamvu mutubabare tugende ekipe iri mu myitozo ekipe yasubiye mu myitozo yatangiye imyitozo ndakangurira abafana n'abanyamuryango bose bakiyovu kwitabira ekipe yabo Kiyovu Sport ni ikipe y'abantu ntabwo ari iy'umuntu ntabwo ari iyanjye tuzafatanya n'abayobozi n'abafana n'abakunzi ba Kiyovu Sport bongere bibone mu ikipe yabo ibibazo bihari barabizi kandi nibo bagomba kubikemura ndashaka ko bazatunga Kiyovu bashoboye gutunga iyo ariyo begere ekipe yabo bamenye ibibazo by'umunsi bya ekipe yabo transparence icyo nabizeza cyo muri Kiyovu igiye kugaragara ibintu byose bya Kiyovu bijye bijya hagaragara mu birebe mu bimenye mumenye Kiyovu imeze ite ihagaze ite ariko ni ikipe y'abanyamuryango kandi ifite abakunzi benshi mbakangurira kuza kwitabira imyitozo no gushishikariza abo ari wese kugaruka muri Kiyovu nk'ibisanzwe Juvenali kuba yari ari muri iriya bodi hari impamvu yarayirimo kuko yarashinzwe gestion ya ekipe umunsi kundi cyamani wa kampani ishinzwe gestion ya ekipe nimba atashinzwe gestion y'ekipe se dutegereje inteko rusange ariko birumvikana muri make nimba adashinzwe gestion y'ekipe ntago ari muri iyo bodi ntago none se irimo gute ariko mureke Assemblée Générale niza ifataho icyemezo nakuka ariko namwe muri kumva ibibazo muri kumva kandi muzi muse ari ikintu kimutumye aba muri iriya bodi ubwo nimba kiyata kiri kuri izo nshingano hari azitabira bodi muzababona cyangwa mumenyeshwa tageti twihaye ku twihaye tageti imyaka itatu tujya kwemeza ko Kiyovu Sport Association ariyo ifite imigabane myinshi muri iyo kampani mfite tuvuga miliyari ebyiri n'eshatu tujya tuvuga miliyari eshatu karizo Kiyovu Sport Association ifitemo twemeza ko tuzabara amafaranga ukuntu twabibazara amafaranga tuzabara amafaranga yagiye atangwa na Kiyovu Sport Association mu gihe cy'imyaka itatu noneho tubare nayo abanyamuryango wenda shamanye rero uzatwereka muri icyo gihe cy'imyaka itatu noneho tubare turebe uko imigabane ihagaze twe twahitageti imyaka itatu nyeka katari no twabara none aha ngo tu ariko twabibira ibintu bigaragara iki byagukubira mu hazaza ntabyo ari nyacyo yego mu hazaza icyo ni cyambi ikindi warumbajijeho nicyo kuvuga ngo kuki tutahinduye ubuyobozi bwa kampani ntago twamuhinduye twe kampani yashyizweho na asosiyasiyo n'inteko rusange yemeje iyi kampani ni iya kera abazi ibyacyo vi kampani ni iya kera igeze no kuba dufite kimoteri kindi bakibishingwe tugiye kuba dufite ibikorwa twari twayimuhaye kuko yagaragarije asosiyasiyo ko hari uburyo yabyara inyungu zigatunga ekipe nyine kubera iki kipe itatu muri kampani gestion kampani irimo irejera mu bungu bidashimishije tuyigaro tuyizana muri asosiyasiyo nicyo cyonyine cyadatumye tubiri ariko ntabwo twavuye ngo twahagaritse kampani cyangwa umuyobozi wa kampani oya twavanyemo igikorwa cya asosiyasiyo tuba tugigaruye muri asosiyasiyo kugira ngo kibejere neza ubundi n'inteko rusange izayifataho umwanzuro kwitiranya hari nk'uko wabivuze n'ibintu bibiri bitandukanye twe dufite ofisi ku Kimihurura biro iri Kicukiro yari ya kampani yakoreragamo ntabwo ari asosiyasiyo twe ofisi yacu iri ku Kimihurura.